Peace Family TV narayibonye nge ndishima nezezwa ko ni mahanga uzagukenera zagusura atari ngombwa ngo atege indege ndavuga ko woroheje urugendo abizi buharimo abantu bari bankumbuye n'abatari bankumbuye bazamuye ariko nakundi haleluya shimye imana kongeza ha raceme ibyumweru byinshi nge narimba kumbuye ariko sinaje ngenye n'uyu munsi nazanye n'umushyitsi rero mu byubahiro bye Moses ni umuramyi umuririmbyi reka ahaguruke aze akore umurimo w'Imana ndabona yitonze cyane haleluya hari indirimbo rero muri ino minsi iri kumfasha muri ino minsi nari ndi kujya kuvumbira ahandi hantu bura kuvumba umuntu uvumba ni umuntu uvumba ibintu atafitemo ubushobozi cyangwa se uruhare by'abandi nyina akajya gukanura ngo kurebe ko bamuka ariko uyu munsi nshimye Imana ko ntari buvumbe Yesu nahabwa icyubahiro rero reka duhaguruke twese duhaguruke duhimbaze Imana ikibazo rero nsigaye nibaza abantu iyo bavuze guhaguruka bamwe bakicara hari abantu bumva ko guhaguruka ari ukwicara tuzahindura ikinyarwanda tujye tuvuga ati mwicare noneho mujye mwahaguruka ni ukuri Imana ibababarire nahoraga njya kuvumba amashimwe y'abandi nkarebera mu madirishya abandi batamba Yesu taramanura ku butoni araza asura ibyanjye byapfuye bibaho indirimbo yanjye yari manusa ageza he gutuma mpinduka urugero rwiza mu batawe ngahunga inzira nyabagendwa nkanyura mu dusesero Chica,
Yeah.
Tuzamure haleluya twese kabiri gatatu. Ongera uzamure numve. Ongera usubira yo rimwe. Dukomere Imana amashyiti ishimire yo kabyara. Haleluya. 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 Haleluya.